Hello guys, bafana banjye, uyu munsi ikintu kinzanye hano ntabwo ari inkuru nziza, ni inkuru mbi ku bafana banjye no ku bakunzi banjye, nanjye ni inkuru mbi kuri njyewe. Channel yanjye nari mfite aba followers 177,000, abagore barayigambaniye bo kuri iyi mihanda, harimo umugore bita Shakira Mbonabihita n'umukobwa w'inda, urabona afite agahinda kenshi cyane, n'umukobwa w'inda ufite inda nini bita Be, bahaye ibiryo asebya aransebya, aho bigeze aho channel yanjye bayisibye ku rubuga rwa TikTok, bayikuraho burundu. Abagore barayigambaniye, banshira akari urutega, baranyanga, gusa akabi ntaho kajya. Gusa n'abafana banjye ntabwo mwatuma nseba, ntabwo mwaneza bariya bantu ngo munteze bari abagore. Abantu mwampunze murabizi ko abakire bironda, bariya ni abakire, bariya baba ari abakire, baba bafite ivangura, ngo nta mukozi wo mu rugo ugomba kwishima, ngo ntagomba kubahereza ibintu byiza. Barangambanira, batuma channel yanjye bayisiba, ngo mvuga ibintu, amagambo mabi ku bakire. Ariko n'ubundi ndagira mbabwire ko barishutse, n'ubundi ntabwo abafana banjye nta hantu mwagiye. Nicyo gihe ngo mbasabe mbinginga kandi mbikuye ku mutima, ndi kumwe n'umujeni banjye bita Happy Dancer, niwe tugiye gufatanya muri kano gahinda ndimo ko kuzamura uru rubuga nafunguye rushyashya. So urubuga rero nta rundi, nimuneze bariya bantu, nimunteze bari abagore. Reba channel yanjye nafunguye nshyashya ni iyi ngiyi, n'iyi ngiyi ngiye gutaginga hano hasi. Ukande kuri kano kamenyetso k'umutuku kari munsi y'ifoto yanjye ko guteranya, kano kamenyetso k'umutuku ko guteranya, buri channel yose urabona iriho njyewe, uyifollowing. Ndakwinginze ntuneze bari abagore, bari abagore bashatse ko mva muri iyi mihanda, gusa ntabyo bazabona mu gihe nyibafite, mu kinkunda, mu gihe mugikunda ibihangano byanjye, nta hantu nzajya. N'ubundi baruhiye ubusa, nzagumya.